Kuwa mbele ukwezi kwa kane itariki chumi na ziri indwi bibiri makumi yawiri na gatatu. Uyino umunsi w'ijana niri indwi w'umwaka. Muri kumwe na Apostle Dr. Paulo Gitwaza. Isezerano ry'umunsi. Ndakurahiye ndi Uwiteka. Ntabwo mu muryango wawe hazabura umuntu wo kunkorera iteka ryose. Hallelujah. Yeremiya 35:19. Nicyo gituma Uwiteka Nyiringabo Imana ya Isirayeli ivuga ngo ntabwo Yonadabu mwene Rekabu azabura umwana wo kunkorera iteka ryose. Amen. Mu muryango wanyu mwaba muri abasinzi, mwaba muri abapfumu, mwaba muroga, mwaba mushikisha, mwaba iwanyu barasaga, barasagwa, baterekera, bakora imihango yose ya gipagani, ibyo byose ntibizabuza Imana ko havamo umwana uzayikorera. Imana yamaze kumutegura, ashobora kuba yaratangiye cyangwa azatangira ejo hazaza cyangwa se amaze kuvuka. Icyo nkwijeje ni kimwe, Imana iravuga ngo ndakurahiye ndi Uwiteka, ntabwo mu muryango iwanyu hazaburamo umuntu ukorera witeka ryose. Imana igiye kuzahagurutsa umutambyi, ubwami bw'igitambyi bugiye kuvuka iwanyu. Imana igiye kuzamura abatambyi iwanyu. Shimwa Yesu. Ndagushima Mana ko no muri uyu muryango wibutse, ukabuzanyemo abatambyi, ukabuzanyemo umwana w'umuhungu, umwana w'umukobwa ugiye kuzagukorera, akimura ibigirwa mana, akimura ingoro za Bali na Ashera, agakuraho imana za Meleki, agakuraho imana za Kemoshi, ibigirwa mana bitandukanye bigakubitwa hasi. Uyu mwana agiye guhaguruka muri iki gihe. Urakoze kugiye kumuzana, azaba afite imbaraga zawe no kugarura ishema ry'umuryango, akarivumura imivumo yose bavumwe mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen, amen.